Ikaze muri amakuru ku buryo burambuye na makuru mu gikugezweho nanjye Ivete Umutesi hagaririwe na Alphonse Twahirwa. Abakora ubucuruzi buto n'ubuciriritse baravuga ko uburyo basoreshwamo bidahura n'ibyo babinjije, bityo bagasaba ko inzego bireba zizaba ziga uko imisoro yakoreshwa yakoroshywa, nabo bazatekerezwaho. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yasabye inzego bireba kwiganiza ibijyanye n'imisoro kugira ngo bidakomeza kuremerera abaturage. Daniel Hakizimana. Abacuruzi bato n'abaciriritse ni bamwe mu bakunze kugaragaza ku buryo basoreshwamo biba bitajyanye n'ibyo bakura mu gicuruzo kandi ko bigira ingaruka ku mibereho yabo. Nk'ubu mfite igishoro, murabona imari mfite ntagerengeje 2020. Ndishyura koperative 2014. Abana bakeneye kurya ikirenze kuri icyo Rwanda Revenue yashaka imisoro. Ese nasora ngahe nabaninjije angahe? Patente ni 10,000 ku mwaka. Umusoro ukaba 5,000. Washingira n'ibyo ukora ukabona nta kirugu, ntago witeze imbere. Aba bacuruzi bavuga ko bishimiye ko umukuru w'igihugu yasabye inzego bireba kwiga uko imisoro yakoroshywa. Basabye ko mu gihe izi nzego zazaba ziga kuri iyi ngingo, ubucuruzi buto n'ubuciriritse bwazashyirirwaho inyoroshyo ku bijyanye n'imisoro mu buryo bufatika. Mu by'ukuri turabyishimiye natwe, kuko muri ino minsi bisigaye bigoye, amafaranga yarabuze mu baturage. Nk'ubu nko ku bintu bya IBM niho usanga bigoranira cyane, kuko usanga nk'abantu basora kimwe n'ubushobozi butangana. Umusoro w'ipatante, yaba ku patante, yaba n'umusoro w'ukwezi ku bantu bakora imirimo iciriritse, ko ntabwo wajya gusora ngo usore nk'umuntu uri hejuru ya miliyoni nawe uri gutangira. Abasesengura iby'ubukungu bo bagaragaje ko hari ibikwiye kwitabwaho cyane mu gihe inzego bireba zizaba ziga uko imisoro yakoroshywa. Dr. Bihira Canisius na Teddy Kaberuka bombi ni impuguke mu bukungu. Tuvuga niba umusoro hari TVA 18, wenda akiyongeraho n'andi 3% akaba 21%, ugashyiraho n'abanki 20% akababaye 41%. Ayo mafaranga ni menshi cyane kugira ngo uzacuruze ushyire ku nyungu zawe umusoro, ushyireho n'ikiratunga umuryango wawe, ni menshi cyane. Hari umunyamerika witwa Tarayiferi wavuze ngo iyi misoro irengeje 25% igenda igabanuka, kuko haza forode nyinshi, hakaza n'abantu bagerageza kwihisha. Iyo urebye imiterere y'imisoro y'u Rwanda, hari ubwoko bwinshi bw'imisoro pe. Hari n'ibitari imisoro twita amahoro, ariko byose usanga ari umutwaro kuri wa mucuruzi. Umuntu nimba afunguye butike, urishyura ay'umutekano, wishyura y'ibishingwe, wishyure TVA, wishyure umusoro ku inyungu. Ibyo bintu byose ni ibintu bitandukanye. Numva n'ikintu hanze, tuvuge nk'abatumiza ibintu hanze kuri gasitamo, wishyura ndi ugera mu utangiye gucuruza wishyura ndi, nkubi ibi byose ni menshi pe. Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko imisoro ishobora kuboneka ari myinshi, ariko bitabaye ngombwa ko buri muturage yakwa myinshi. Yasabye inzego bireba kwiga neza ibijyanye n'imisoro kugira ngo bidakomeza kuremerera abaturage. Ntabwo bivuze ko kuremereza imisoro ari byo biguha imisoro myinshi. Kandi hari ababishinzwe, hari ababizi, bashobora kubyiga bakaduha uburyo twashaka igisubizo kuri ibyo ngibyo tudafite n'icyo dutakaje. Ntabwo naje hano kugira ngo mvuge ko dukwiriye gutakaza imisoro, ntabwo ari byo mvuga, ahubwo yiyongere. Ariko ushobora kwiyongera mu buryo kandi yorohejwe. Abacuruzi mu ngeri zinyuranye bakunze kuvuga ko u Rwanda ari kimwe mu bihugu bisoresha imisoro myinshi cyangwa iri hejuru. Nk'umusoro ku nyongeragaciro TVA mu Rwanda ni 18%, kimwe n'ibindi bihugu nk'u Burundi, Tanzania na Uganda. Mu gihugu cya Kenya ho uwo musoro ni 16%, ari nacyo gihugu kiri hasi muri aka karere. Abasesengura iby'ubukungu bakavuga ko mu gushyiraho ibipimo by'isoresha biba ari ngombwa kubijyanisha n'amikoro yo guhaha mu baturage, ingano y'ibyo umucuruzi acuruza, uko arangura n'ibindi. Daniel Hakizimana, Flash TV. Twerekeje mu butabera. Urugereko rwari rushinzwe kuburanisha ibyamuzamanga n'ibyambukiranya imipaka ruri Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda rwumvise abatanga bamwe mu rubanza ruregwamo Dr. Venant Rutunga wahoze ari umuyobozi mu kigo cya Isaie Rubona aregwa ibyaha bifitanye isano na Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Nshimiyimana Théogène yari mu rukiko ategura inkuru ikurikira.
Abatanga bamwe ko ari batatu rukiko rwumvise bafungiye muri gereza ya Huye bari bambaye impuzankano isanzwe iranga abagororwa mu Rwanda bahamijwe ibyaha bifitanye isano na genocide banishwe ibintu bitandukanye bose batanzwe n'umushinjacyaha urukiko rwahereye ku mutanga bamwe witwaye Imana Jean yakatuye igihano cy'igifungo cy'imyaka 15 uyu musaza w'imyaka 78 y'amavuko ugenda acumbagira akaguru k'iburyo yavuze ko yakoraga mu kigo cya Izari Rubona adoda imyenda akaba yari acumbikiye umwe mu bakozi ba Izari Rubona witwaga Ndamage George waje kwicirwa muri Izari Rubona ariko atazi abamwishe abari bo Ja yavuze ko yabonaga Dr. Rutunga Vina nk'umutegetsi muri Izari Rubona ariko nta gikorwa cyazi mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 yaba yarakoze nawe ubwe Ja yavuze ko ubutegetsi bwa Izari Rubona bwari bwaratanze intego ko uzabona Ndamage George na Seromba bakoraga muri Izari Rubona bazahembwa inka maze abaturage batangira kubahiga bashaka gutsindira iyo ntego urukiko kandi rwumvise umutanga wa Myanze y'Imana Jean de Dieu we avuga ko Dr. Rutunga Vina atamuzi Uyu musaza w'imyaka 34 y'amavuko nawe yakatuye igifungo cy'imyaka 19 ku byaha bifitanye isano na Jenoside yakorewe abatutsi yavuze ko ubusanzwe yari umuhinzi yari atuye Mugogwe mu karere ka Huye akaba yaragiye mu bitero byicaga abatutsi bari bahungiye muri Izari Rubona babitegetswe n'ubutegetsi bwa Sagiteri bari batuyemo bafata intwaro gakondo zabo bajya kurinda inkengero z'aho abatutsi bari guhungira maze abasirikare barasimunzi ibashije gucika yagera mu baturage bakayica Nzeyimana yavuze ko umukozi Izari Rubona Seromba yicwe aho yari atuye Mugogwe yishwe n'abaturage bari baturanye urukiko kandi rwumvise umutangamya Vianne Mwitende kimwe na bagenzi be yakatuye imyaka 33 y'igifungo kubera ibyaha bifitanye isano na Jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 Vianne w'imyaka 70 y'amavuko yavuze ko Dr. Rutunga Vina muzi ku izina urukiko rumweretse isura ya Dr. Rutunga yavuze ko atamuzi Vianne avuga ko yari atuye Izari Rubona hamwe n'abaturage bagera kuri 500 bagabye ibitero bajya kwica abatutsi bari bahungiye muri Izari Rubona babitegetswe n'ubutegetsi bwa Sagiteri yeruraga ko Dr. Rutunga Vina ariko kimubona Vianne yavuze ko impunzi zari zahungiye muri Izari Rubona zari zifite ubushobozi bwo kunesha abaturage n'abapolisi kandi nabo bari baneshejwe hifashishijwe abasirikare ari nabo baje barazirasa izo mpunzi zari zahahungiye ntizibone ko zirwanaho Dr. Rutunga Vina uregwa ibyaha bitatu ari iki cya Jenoside icyufatanye icyaha muri Jenoside no kurimbura nk'icyaha kibasa inyokomuntu ibyaha aregwa abura anabihakana Dr. Rutunga Vina yoherejwe n'igihugu cy'u Burundi niba nagihindutse iburanisha rirasubukurwa kuri uyu wa gatatu humva abandi batangabuhamya batatu tuje nshimimana Inyanza mu majyepfo y'u Rwanda Urakoze cyane Theogene Shimimana bamwe mu bacuruzi b'amatungo mu isoko mpuzamipaka rya Rugari rerere mu murenge wa Macuba bavuga ko inkisura rimwe yararitaguzwe je ikazongera igasura bagasaba ko inka ya gisura rimwe ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke bavuga ko butari buzi iby'ikibazo ariko bugiye kubikurikirana Sitio Ndori yanyarukiye mu isoko rya Rugari maze dutegurira inkuru ikurikira Sora kabiri itaguzwe na gatota na kane byabaho bo hari igisoko ripfa ntabakiriye barimo inka ukabona n'abacuruzi batandukanye barema isoko rya Rugari riherereye mu murenge wa Macuba bemeza ko inka yije ku munsi umwe igasora yitaguzwe uwo munsi igiye yongeye kugaruka isabwa kongera gusora bakaba basanga ari igihombo kuri bo bagasaba ko byibuze yagisoreshwa inshuro imwe gusa Mbona hano iyo tuyizanye ku muntu ugurisha iherenagura igihumbi buno mwino mise niho bagiye bakuriza barishyira ku cyata ugataha utagurishije n'ejo wagaruka ukongera ugasora bo inka tukibaza inka mu gihije kugurishwa ntiguzwe igasubirayo isora gute kandi twatuzi ko itungo iyo ritaguzwe yongera igasubirayo kazongera karigarura ntacyo nta yindi mbogamizi bayo isora kabiri itaguzwe na gatota na kane byaba bo hari igisoko ripfa ntabakiriye barimo inka ukabona ko uri kuyigurisha ihombo kayisubiza Nubanga umucuruzi ashaka kurangura inka 10 cyangwa 7 akazizana bikarangira agurishije mweshano agasigarimo ya yindi mwe azayisohora yisore akagenda akayibitsa hano ndakanayirageza akazonya kwa gatatu none akanyagaruka kwa gatatu konya none ubwo yagira umwaka konya none nigugu ubwo azongera sore pa kubacuruzi baborohereza bakamenya ngo uyu ni umucuruzi niba inka yisubije yo ku mucuruzi bakajya bamubabarira yije ubwa mbere urasora wakongera kwigarura ukongera ukayisorera tukaba twasaba ubuvugizi rero yuko igihe wigaruye nibura bajyagwa nk'akamenyetso waza kwisubiza bakaza kumenya ko ari yandi wazanye byatubera byiza imisoro ikaba mikeya Mukamasabo Aproni umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke avuga ko iki kibazo abaturage bagaragaza atarakize. Cyo ngicyo ntago twari tukize ko gihari ariko ubwo muduhaye amakuru tugiye kubikurikirana kugira ngo icyo kibazo kizakemuke. Ibi byatumye mbaza Jire César hategeka Imana Perezida w'Njyanama y'akarere nka rumwe mu rwego ahagarariye rufata imyanzuro mu kugena imisoro y'akarere.
avuga ko bagiye kuganira na komite nyobozi ya karere bakareba icyafasha umuturage kuko yumva nawe bidakwiriye. Nibwo nyumvise ntabwo narimbizi byasaba ko twazabiganiraho na nyobozi tukumva uko bihagaze, ariko twumva uko byakaba bigenda itungo ritakaba risora ishuri ebyiri uburyo umuturage atabihomberamo, kuko twumva ko aramutse yaje ishuro zirindwi wenda agenda asubirayo n'amafaranga wenda yakabaye agurisha rya tungo yose yaba yarasubiye mu misoro, kareba wenda n'amategeko uko ameze cyangwa se ibyo akarere kaba kagenderaho ibyemejwe mbere, abantu bakareba niba hari ubugororangingo byakorerwa, ariko byose bigakorwa kugira ngo umuturage koko abe atabihomberamo abe yahabwa serivisi nziza. Abacuruzi nka mu isoko mpuzamipaka rya Rugari bavuga ko gusorishwa kabiri ku itungo bimaze igihe kitari gito. Buri nk'iyije mu isoko isabwa byibura amafaranga y'umusoro 2,900. Buri kwezi isoko rya Rugari ryinjiza hafi miliyari 2 y'umusoro wa leta. Bamwe mu basanzwe bacuruza indabo n'ibikoresho by'imitako bikoze mu ibumba mu mujyi wa Kigali barinubira icyemezo cy'umujyi cyo kwimura aho bakoreraga kuko bizabahombya. Umujyi wa Kigali uvuga ko wafashe umwanzuro wo kwimura kubera kwirinda akajagari byatezaga. Aba baguriraga nabo bavuga ko byabatunguye kandi ko byabafashaga kuko baguraga badakoze urugendo. Ni inkuru ya Brenda Mizero mu ijwi rya Umugwaneza Eminante. Hirya no hino mu mujyi wa Kigali wasangaga abaturage bahombitse indabo bagurishaga n'abahanyura. Ni indabo zisanzwe zishingwa nk'imitako mu ngo z'abaturage saba gusa kuko hari n'abagurishaga indi mitako ikoze mu ibumba. Ubu umujyi wa Kigali uvuga ko wafashe umwanzuro wo kubasaba kwimukira kure y'imihanda minini hagamijwe guca akajagari. Madame Urugeni Martin, umuyobozi wungirije w'umujyi wa Kigali ushinzwe ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage, avuga ko abo bacuruzi babitangarijwe mbere kandi ko nta mpungenge bakwiye kugira kuko aho bimuriwe n'ahantu heza hisanzuye kandi hatekanye. Abantu bose bakorera muri ya bucuruzi ubuhumbikiro bw'indabo n'amavaze barabimenyeshejwe hashize igihe, twakoranye inama nabo barabibwiwe inshuro nyinshi, kandi mu kubimura ntabwo ari ukubimura tutabereka aho bagomba kujya. Barahamenyeshejwe aho bagomba kwimukira kugira ngo turebe ukuntu dushyira isuku yewe n'umutekano. Uyu ni umwanzuro utaranyuza bari basanzwe bakora ubucuruzi bavuga ko bazahomba kuko aho bari bari hari horoshye kubona abaguzi. Karakazi kandi katubeshejeho nk'ubona byari bidutunze turi abantu 40. Aha hantu reba twakoreragaho nko ku gice cya hegitari. Gusa rero kutwimura ntabwo ari ikibazo. Ntabwo ari ikibazo ahubwo uburyo twimutse mu buryo butunguranye mu minsi mike baduhaye bisaba mikoro meshi tutayafite tudafite naho kubishyira hateguwe hajyanye nabyo nibyo byaduteye igihombo gikomeye. Bamwe mu basanzwe baguririza indabo ku mihanda bavuga ko byabatunguye cyane kuko ngo bari bamenyereye ko uko bakeneye indabo bazibona hafi bakavuga ko ibi bigiye kujya bibagora. Ibintu byo kwimura nabyo nanjye ni ibintu byantangaje cyane ko nahageze mbona ukuntu bari kugenda bimura nabyo nkibazana bari kuzijyana kuba zari ziri hano ku muhanda. Ni ibintu byari byoroheye buri wese. Umujyi wa Kigali wafashe iki cyemezo mu rwego rwo gukomeza kugira umujyi ukeye kandi utekanye kuko ngo kuba ubucuruzi bwakorerwaga ku mihanda byari biteje akajagari n'umutekano muke. Abimwe bimurewe ahantu hatandukanye harimo ku muhanda urimo gukorwa uhuza Kicukiro na Kabeza ahazwi nko kwa Didi, abandi bajyanwa ikinyinya urenze gare, abandi bajyanwa mu bice byo mu Gasyata. Ni inkuru ya Mizero Brenda mu ijwi rya Eminante Umugwaneza, Flash TV. Dukomeje n'amakuru yacu. Hari bamwe mu babyeyi bo mu murenge wa Muringa ni mu karere ka Nyabihu bavuga ko babazwa n'abana batarageza ku myaka y'ubukure baba bari mu mirimo yo gusoroma icyayi. Ni mu gihe ababyeyi babo bavuga ko babazana kugira ngo babafashe mu rwego rwo kubarinda kuzerera. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bwo ndetse n'imiryango itari ya leta bo barasaba ababyeyi kwirinda gukoresha abana imirimo ivunanye kuko bihanwa n'amategeko. Umuhoza Honore Mutsinzi Gaspari ni umwe mu batuye mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Muringa. Mutsinzi we kimwe n'abaturanyi be bavuga ko bababazwa bikomeye n'abana bari munsi y'imyaka 18 y'amavuko usanga bari gusoroma icyayi. Ok, ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu uzamutse gatukareba hano haragura umucyayi n'abana gusa bitewe n'uko ni ikibazo noneho kinahari. Ni ukuvuga ngo umwana w'imyaka 10 uri kujya gusoroma icyayi haraharaguru, ibyo bintu ntabyemewe, sibyo? Na nyina rega bikora bizi. Ubusanzwe abasoroma icyayi bemewe usanga baba bambaye amakote yabugenewe banafite ibyo basoromeramo.
Ni mu gihe bamwe mu bana twabonye muri iyi mirimo yo gusoroma icyayi bo baba bambaye imyenda isanzwe basoromera no mu dufuka abandi mu mashashi. Bamwe mu babyeyi baba bazanye abana babo kugira ngo babafashe gusoroma icyayi bavuga ko babazana kugira ngo babafashe mu gihe batagiye ku ishuri. Tubaga turi gukora bakadufasha. Kubera imibereho barigaga ariko igihe batagiye kwiga baradufasha. Ni byiza none se ntibigaga kugira ngo bazerere umuntu arababyiraga bakabari kutwegera bakadufasha ufite n'utwana gwamuga n'inkanje sinsobe kwikorera nkavuga nti twatwana ndireka ntukorera ayo mafumbire kandi cyabantu ngeze hangaha ntago nikoraga n'inzi kwikorera ifumbire n'ukureye kuja mu cyayi nyine akaja mu cyayi atiri nshakishe mu nicyo kurari. Nubwo aba babyeyi bo bagaragaza ko bazana abana babo kugira ngo babafashe mu gihe batagiye ku ishuri, hari bamwe mu bana bo bavuga ko baza muri iyi mirimo yo gusoroma icyayi bitewe n'ababyeyi babo. Nageze ikibazo yuko ababyeyi banjye bansize bakansiganya umwana mutoya binsaba yuko nje gushaka imibereho. Nageze ku ishuri nkajya ndabibwira abarezi baturera bakavuga ngo ni ukwishabike. Mu bushakashatsi bwakozwe na Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu muri Gicurasi 2020 bugakorerwa ku bana 421 bo mu turere 11 tw'igihugu bwagaragaje ko ipfundo nyamukuru ituma abana bakoreshwa imirimo ivunanye ari ubukene. Aho mu bana 421 bakoreweho ubushakashatsi 90% babasanze bakora akazi ko mu rugo. Aha ni naho mu Rwanashyaka Evariste umuhuzabikorwa w'imishinga y'impuzamiryango y'uburenganzira bwa muntu muri Karado ahera asaba ababyeyi kwita ku mirimo bakoresha abana babo kuko umukoresheje imirimo ivunanye abihanirwa n'amategeko. Rero ni icyaha gihanwa n'amategeko harimo n'igifungo kwabikora wese, ariko turabizi ko muri iyi minsi biri gukora. Umwe bwa mbere ni uko bagomba gusobanukirwa neza n'imirimo mibibujijwe ku bana, bakamenya ibyo bagomba gukoresha abana bitewe n'ikigero cyabo, bakamenya n'ibibujijwe. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bwo burasaba ababyeyi bagitsimbaraye ku gukoresha imirimo ivunanye kubicikaho kuko ibihano bihari kandi biremereye. Hari igihe umwana ashobora gukoreshwa n'ababyeyi be bakamuha imirimo ivunanye, ariko hari n'abandi babaha akazi atari ababyeyi babo. Nabo rwose turabagirira inama yo kubireka kuko amwe w'igihano cyo kiba kinaremereye cyane. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana UNICEF ishami ry'u Rwanda rivuga ko gukoreshwa imirimo ivunanye no guhutaza bigira ingaruka mbi ku bana, haba mu ngo, mu miryango, mu mashuri n'ahandi hose hatuma babaho badatekanye. UNICEF yafashije guverinoma y'u Rwanda gukora impinduka z'ingenzi mu myaka ishize nko gushyiraho ibigo 44 byitwa One Stop Center, aho abahohotewe bashobora kubigaragariza bahabwa ubujyanama n'isanamitima bakanahabwa serivisi z'ubuvuzi. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Kongo Kinshasa. Sosiyete zivire muri teritwari ya Rucuru yamaganye ibyatangajwe n'umutwe wa Venture kuvuye mu ndiro byabivuga ko ari kujisha abaturage ngo urwanyi batigeze bavaho bafashe. Radio Kapi yavuze ko Bwana Jean Claude Mbabazi kuri iyi sosiyete zivire muri Rucuru yavuze ko umutwe w'abeki kuvuye mu ndiro bya Rumangabo, kandi ngo makuru bafite bahagaze wari uko umutwe utigeze unafata na rimwe akumva batari kuva mu birindiro by'ahantu batafashe. Bwana Jean Claude Mbabazi anashimangira ko azi neza ko Venture itigeze iva muri teritwari ya Nyiragongo, agasanga Rwanda ikwiye kubwirwa ukuri kubera mu ntara no Rukivu. Uyu mukuru wa sosiyete zivire muri Rucuru yavuze ko abantu bakwiye kwibuka ko ku wa mbere warwanyi mu Venture uwo bakoze ubwicanyi mu bice bya Tongo baguye gituma abaturage umuni bakabica. Icyakora ku wa mbere ikinyamakuru cya Loni cyari cyatangaje ko ari imirwano ihanganije Venture n'utwo nyeshyamba za FDR ukomoka mu Rwanda. Aho Tongo nyine, Radio Kapi yavuze ko umushakashatsi akaba arimo guhugukira mu bubanyi n'amahanga wigisha muri kaminuza ya Lubumbashi. Bwana Frederic Mana Sangaboza yasize aramaze gutsindwa uruhe n'umurasirazuba bwa Kongo, ndetse ashimangira ko izi ngabo ntacyo zikiyamaze, agasanga leta ya Kinshasa ikwiye gukora ibishoboka byose izi ngabo zikava muri iki gihugu zigasubira mu bihugu zaturutsemo. Uyu mushakashatsi icyo ashingiraho ngo ni uko ingabo z'akarere zananiwe kwiruka na Venture, ndetse ngo nabo ziba zarafashe usanga iyo ziharekuye hataba agace katabamo intambara, agasanga izi ngabo yita ko ari baringa zikwiye kuva muri Kongo. Nararanganisha amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Uganda. Abanyamakuru bakize amakaramu ku mpapuro barandika. Barasiko urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga muri Uganda rwaciye iteka ko imvugo mbi cyangwa se gutukana bigomba kuvanwa mu byaha bimwe n'amategeko kuko bibangamiye uburenganzira bwo kuvuga icyo umuntu atekereza. Ni impaka ndende zimaze igihe mu nkiko za Uganda aho byari icyaha gutukana kuko biri mu itegeko ryahanaga imikoreshereze y'iyo mudasobwa
cyangwa se kwihisha inyuma y'ikoranabuhanga ugatukana abadashyigikiye ubutegetsi bwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni bakunze kuvuga kuri itegeko rigamije kumvisha abadasingiza inguma ye ndetse no kubacikisha. Ibiro ntaramakuru by'Abongereza rero bitazi ibyanditse ko babanje kuba ibitambo by'itegeko. Barimo Dr. Stella Nyanzi wahoze yigisha muri kaminuza yafunzwe umwaka n'igicamijwe gutuka Perezida Museveni akoresheje Facebook. Uyu mugore yavuzweho kuba igihe hari amagara ngo yakoresheje urubuga rwa Facebook atuka Perezida Museveni bikomeye kuri nyina. Afunga umwaka n'igice afunguwe ahita ahunga igihugu. Undi wagizweho ingaruka n'itegeko n'imbwana Kakwenze Rukire Bashayija niwe wari umwanditsi wahunze igihugu ashinjwa gutuka Perezida Museveni n'umuhungu we Muhoozi Kainerugaba bakoresheje imbuga nkoranyambaga. Iki kinyamakuru cyanditse ko ntacyo umuvugizi wa guverinoma y'Uganda yatangaje ku byafashwe umwanzuro w'urukiko rukomeye mu gihugu. Kuva 2016 abanyamategeko bajyanye leta mu rukiko baregera kuri itegeko rihana gutukana nk'icyaha ngo ari igipfundikiza ubutegetsi bwakize ku bintu y'abaturage bugamije kwirinda ko babunenga. Urukiko rwavuze ko mu gihugu kirimo demokarasi nta ukwiye kuba ryozwa ibyavuze kuko kuvuga ari kimwe mu biranga ubwisanzure ntayegayezwa mu gutanga ibitekerezo. Ndetse rwashimangiye ko igihugu cyateye imbere muri demokarasi nka Uganda kuba abantu bagenerwa ko bavuze ngo ari ugusubira inyuma cyane no gutesha agaciro demokarasi iri mu gihugu. Nk'uko umunyamakuru Anil Riposi yabyanditse ku mbuga nkoranyambaga nka Twitter bwana Kakwenze Rukire Bashayija wahunze ubutegetsi bwa Perezida Museveni nawe yakubitishijwe inkoni yambaye iri tegeko ryo gutukana no gusebanya yagaragaje ko ashimishijwe n'uyu mwanzuro ndetse ahamagariye Abanyayuganda kwawuranya bakabwiriza ukuri umutegetsi mukuru mu gihugu yita umunyagitugu. Icyakora Dr. Stella Nyanzi we yari ataragaragaza aho ahagaze kuri uyu mwanzuro w'urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikiriye muri ikinyamakuru bakozeje iwa muri no barandika. Banditse ko bagabo muri Kenya banyuze ku mbuga nkoranyambaga bakavuga ko imizinga igiye kuvamo imyibano nyuma y'aho gakoresho kifashishwa mu gupima amasano y'umwana n'ukekwa kuba ise kageze mu gihugu ku mashiringi 800 gusa. Ikinyamakuru The Star cyakoze ikusanya w'itekerezo kibona ko abaturage bamwe babyishimiye cyane cyane abagabo ko bagiye kuvumbura niba abagore batababyariraga ho abana bakitwa base kandi atari ukuri. Icyakora abahanga mu buvuzi babaye nk'abasuka amazi akonje mu byishimo by'abagabo muri Kenya kuko babwiye ko kugakoresha bishimiye ngo ari agakusanyirizwamo ibimenyetso ukabijyana muri laboratwari yizewe nyuma y'aho bamwe bakekaga ko bazajya bipimira amasano bafitanye n'abana mu gihe batizeye abagore babo. Abahanga muri laboratwari mu gihugu babwiye abagabo bashidikanye ko abana batunze atari ababa ku kizamini muri laboratwari gipimirwa ku mashiringi 15,000 gusa by'amanyakenya. Mike Sonko wahoze ategeka umujyi wa Nairobi we yatanze inama ku bantu bashaka amahoro ko bakwiye kwirinda gupimisha abana babo kuko byasenya ingo nyinshi kuko ngo benshi babubakiye ku kinyoma. Abagabo bamusubiza ko bazasenyuka izari zubatse mu manegeka n'ubundi. Mu butumwa bwahererekanijwe kuri Twitter abagabo bamwe babazaga bagenzi babo batese umaze kumenya ko abana atari abawe ubundi wabirukana na nyina mu rugo wabigenza ute muri rusange batera ibintu bitari byiza kumenya. Ese wowe witeguye kugura aka gakoresho gakoresha upima abana mu gihe kagera mu Rwanda? Nta bisubizo byanyu nkeneye mwigumanire. Inangire dusoreje amakuru yacu turabashimiye mwese mwanye natwe muri amakuru nshimiye n'abagenzi banjye bamfashe kugira ngo bagereho. Jyewe na Rivette Umutesi yaregwe na Alphonse Twayirwa mugira ijoro ryiza.